Umugongo uranyishe pe, mba naryamye nabi. Ayiwe, mba ndi kumva navunaguritse. Ako papa. Nkoroki. Kumbe wavuye muri siporo niwe wabwira. Ni intebe nicare shandira. Aya papa, banza ukarabe mu ntoki. Banza ni intebe ariko. Oya, banza ukarabe mu ntoki. Icyo mpfa nayo ndavuga zana intebe haramaze n'uruki. Umuntu iyo avuye muri siporo arabanza agakaraba intoki mbere ya byose. Ntacyo nyine shyira hano ngo nabibonye. Ntacyo reka nyizane. Uzanira agate. Ako ngiye kure. Hahiye koko. Ugize ngo Yes we. Papa, wakaciye zino nkweto ukazambara ko n'ubundi mbona wari wambaye inkweto zifunze nkajya kukuzanira n'intebe. Nuko zizana urakoze kuntera umwaka. Ako papa, ubwo tugenda ureba mu ntege zanjye. Kandi wewe nsigaye ngukeka. Usigaye ugira ute? Kandi Kandi uri imbe turi wa mukobwa, reka nkubwire uri imbe turi. Siko mbona tuzanira intebe, nzanira intebe ibyo nzanira uka. Iri kundeba ntabwo ubona ndi keza. Ako ubundi washyano ufite mu mutwe hazima cyangwa warasaze? Bakira inkweto byanga ibyo tubyara. Zanira ibyo mbanza zanira intebe hano washyano. Akira nyine n'izi nkweto zawe. Bizanire ngo ufite amaboko angahe? Zana ukazane. Ko ariko se Akira da wenda amahoro yataha ariko nsigaye narumiwe. Wumiwe se wumijwe n'iki? Ye ninjira mu nzu ukaza kundeba mu ntege. Papa. Ariko none urabona ukuntu ugendeye n'unyenereje. Papa ngakira intebe n'inkweto nabizanye dore wicara uri kugira akakwereka undeba. Kandi wa mukobwa umaze kwigira nabi. Ariko papa. Ubundi wajya wambara neza. Usiko warunyambuye ubusa papa. Nanyize ne. Ngakira mbona. Ubundi uri muzima ufite igishorobwa mu mutwe. Reka ngukuremo inkweto da. Mve imbere cyane ndazivana. Asi kwagereka n'ubundi aho mama Dari yarambwiye ngo nzajye makubera. Ubwo rero ndi kugukura. Abanyoka atari njye uzajya uhamubera. Nyine yarambwiye ko uzajya uzanjye ngufasha ngukuriremo udukweto. Jya untekera ungaburire gusa ibyo birampagije. Nguhindurire n'imyenda. Ibyo mbona byose. Bamva imbere genda nakubonye. Nyoko se niwe wagutoje kuzajya umenera. Ako papa, ego. Ariko wa mukobwa kandi urishano. Nigendere da. Aha. Ndabona. Ha, reka nkubwire. Uzankurura ishyano muri ubu. Sigaye ugenda ndeba utubere twanjye. Sigaye utureba. Hano sinakubwira. Ndambara hose ukareba. Ako papa wagiye ugabanya. Ngo ndagenda ukanareba mu ntege. Ariko si kuko ababyeyi bawe. Wa mukobwa ntujya ugira ngo ungana nawe. Ntabwo ndi mubyara wawe. Ngwino urabona ibyo bintu ukoze. Kandi kama. Papa ko nari mbonye ugiye kumenaho amazi. Bakarabisha ururimi muri tuwarete tuvayo hano. Ntabwo uri bwongere. Tuvayo vuba. Urabona ukongera ningira aka kazi akanyenyongaho washyana urabona njyewe ngana ndi gukina nawe. Vayo hano vuba, nkubone hano vuba. Pfukama hano wa mushyano. Pfukama aho ngaho ugeze vuba. Pfukama hasi cyangwa nkumbaze nkubandure. Hano hasi. Ujye ukinisha nyoko, pfukama hasi vuba washyano. Papa. Urabona ukuntu winyimaringa imbere waboshe Wanishe urwo rukweto. Ujye wimaringa kuri nyoko, ntuzanyimaringe, pfukama hasi vuba. Wangiriye. Wapfukamye kuzawe. Urabona ukuntu nkabwira nakanyimaringa imbere ubona ngana na nyoko. Pfukama hasi vuba ujye wimaringa kuri nyoko, njye ntabwo ndi nyoko. Papa, ndi kubabara. Ndimo ndapfukama nkababara. Wangiriye mu nda kwingenzi please. Sibyo? Ariko nkubwiye upfusha imbere ibintu. Nta soni uzi ko. Ako papa uzi ko uri ikigome. Ndimo kubabara ahantu hose, ndimo ndatunika. Ako papa kuki uri umwana mubi? Urajya ngo nzazane inkovu ku mavi maze abasore bazambenge. N'ukuntu wari ubizi muri iyi minsi nayo nsigaye mfite shere. Ako papa ko mama nureba ukanura amaso ni ukubera iki? Papa siko ufite iki? Kandi wa mukobwa uzazana imbwa mu mujyi. Urabona imiko igiwaya wimanyagura imbere yawe. Twagoka mbembere cyo mukagenda mbembere. Papa makuru. Hagoka genda se mbembere. Urabona ukuntu ugenda wimaringa imbere yawe. Aso. Tenda tonta kandi wakakobwa uzazana imbwa mu mujyi. Wamfashije nkahaguruka. Wamfashije. Nakize nti. Navuze ngo haguruka tumuka mve imbere cye. Reberega ukuntu kaba gahenereje imbere yawe. Hahiye koko. Ababyeyi barabyara kandi wacana we. Kamubwi. Iki cyana cyazatuma nkora amabara kandi wacana. Abagabo barabona koko. Amazi reka nkubone nigendere.